Okay. Yeah. Guys. Baby girl. Ladies. Okay. Right. Guys, murabizi ko mbakunda cyane, niyo mpamvu aka kanjye nikatishe mise mpura n'icyana kimeze neza cyane. Fresh mbabwira ngo kabisa urumva nono mureke uyu mupeti abanze atwihere shongo nibiki. Okay baby, bimeze biteze? Meze fresh. Meze neza. Meze bo. Amazina ninde? Ni Franklin. Okay, show them 360 for the camera please. Okay guys, for sure. Okay Franklin, nje nakubonye kuri social media gutya nyine fresh nipoe ndimo scrolling ama videos mbona icyana gifite amaso ameze nk'ayawe. Already gifite iminwa myiza imeze nk'iyawe guys, nago mbibeshye. Ndaza kubaha link mbatemo ubundi mbakore aka geste turi byarebye. Umeze neza cyane. Okay, ubu tuvugana. Ugiye kwigisha aba baby batazi gusilayinga. Byibuze nka posteration icyarimwe bashobora gukoresha mu gihe bari gufata amafoto. Ndabizi ko aba baby batazi nyine kugira ute. Ndabizi ko aba baby batazi kwifotoza fresh. Ugiye guhita ubikora fast aka kanya ubu tuvugana. Okay, let's go. Poster ya mbere yawe ari like kudatinya kamera. Kudatinya kamera. Iyo niyo poster ya mbere. Okay, kanura. Hitubereka nyine fresh ati ugiye kwifotoza shora nko guhita wifata gutya. Yeah. See? Duceno si nta geste z'amaboko n'intoki se wakoreshe. Okay, noneho silayinga fresh. Kwa kundi baba silayinga nyine indirimbo z'iminsi ziba ziri gutrendinga ku ma social media cyane. Nogera akantu gato nyine batamo fresh kaka geste nyine ukacting bavuga ati ushobora nko kuba ugiye kumyutinga video y'undi muntu muri yo sound ugashyiramo video yawe wifasha amashusho. Wabigenza uti? Then ugiye gukora challenge. Ugiye gukora challenge, okay? Okay. Silayinga fresh nicyo negereje reka kugira nyine wanzu bereke nyine wanzu batema ibyari byo mwagwana. Ako wibuke ko biterwa n'indirimbo. Nta kibazo noneho bikore nkaho uri kumva indirimbo muri mind yawe fresh. Shaman, no. Kwinjira mbonye 0 kuri 5. Ubonye 0? Okay Franklin arakubwira ati mbonye 0 ariko muramuzi ndaza kubaha link guys, muraza kumbwira ngo wagwane burya kino cyana cyari fresh sana. Okay Franklin nakubwira ngo thank you so much. No, thank you. Kubwa time yawe. Okay. See you next time. Okay, for sure, wagwane.